tutabona benjamine kongera kuza kwikondera ifu uyu munsi turagira ngo tubwire kuri uyu mugabo werutse kwitaba imana rwigarasi na tukubajije kubera ko ejo bundi wakoresheje imisaya yo kumusabira kandi tukaba tuzi ko ari umugabo uzi wamenye ukaba ndetse icyo gihe waravuze byinshi kuri we ariko abakurikira ibiganiro byacu badusabye ko udukundiye wazaza ukababwira uko uwo yitabye Imana ukatubwira uwo asinapolo uwo yariwe murakoze rero bwana tutabana twagira ngo ubwe rero twumva icyo uzi ku rupfu rwa asinapolo murakoze ntekereza ko mbere yo kuvuga ku rupfu rwa sina ni icyangombwa cyane ni ubuzima bwe kuko umurage adusigira ntawudusigira ku bw'urupfu rwe awudusigira ku bw'ubuzima bwe umugabo wa sina ni umuntu yari umugabo namumenye mfite nk'imyaka umunani icyenda afiyansa mukuru wanjye wowe irindwi dayirefu afiyansa mushiki wanjye urumva yakuze ari nka mukuru wanjye purito kurenza uko yari nka wanjye, urumva iyo umuntu ari mukuru ugira ibyo umwadimiraho nk'umwana igihe nageze cyo kumumenya inya kumumenya yari umugabo uri disike umugabo utaragiraga indimi ebyiri umugabo wari ufite urukundo wafashije abantu benshi wafashe imfubyi nyuma ya jenoside wazamuye benshi ikindi ni umugabo utararebaga iby'amoko utararebaga iki inshuti ye ari inshuti ye yari umugabo uri fideli cyane muri amitiye nicyo navuga ku buzima bwe ariko ibyo byose rumva yari afite ibyinshi ibyiza byinshi bimuranga yari afite ibyiza byinshi bimuranga yari se w'umuryango nyuma rero ku rupfu rwe ndabura iyo misatsi twakoresheje ntabwo ariryo wayikoresheje komutere ni famiye yose ni n'ijazono n'abandi bavandimwe bari hano mu bubirigi uretse ko mubatanze te mubanyaje bamumenye ndimo nanjye nk'umuvandimwe urupfu rwe twabwiye abantu ko asinapuri yishwe na kagame yishwe na leta nta gushidikanya umwe arimo ubikuriye hehe nk'uko mubibona aha ngaha mwarimu paul akimara gupfa akimara bahamagaye famiye ye bakimara kugonga imodoka yarimo rero nk'ubwo asina paul yari ari mu modoka wenda avuye iwe cyangwa agiye hehe kugira ngo aze na kibya kikamyo tubona ku mafoto oya yari yagiye mbere aasina paul yishwe mbere bahamagaye famiye ye bagira ngo bamaze kumuhorahoza ntabwo ari ubwa mbere tubona urupfu nk'urwo hari undi muvandimwe leta unapina n'uko nguko bamwishe nawe bamwiciye ku wundi muntu tunazi kuko twagiye tukurikirana nyuma bamukubita ibintu mu mutwe bamushyira mu modoka bayishyira ahantu igongwa n'indi modoka ntabwo twigeze tumenya uwo wakoze agisidansi bavuga ko ari we wamugonze ubwo uvuga ni reto na reto na pina hasi na polo rero yakubiswe ikintu mu mutwe muri nyiramivumbi cyaragaragaraga akiri muzima akiri muzima ari mu modoka ari muzima ataragongwa yari amaze iminsi ahamagarwa n'uwitwa Rushema n'uwitwa mugisha ngo hari ibyo bari kumufasha muri bizinesi ze cyane inzu yari afite ku kibuye ngo yashaka gukodesha ndetse barabitegura bamugira inshuti cyane uwo mugisha buri gihe bakamuhamagara ngo bajye kwiga kuri iyo dosiye bakiriye ikintu cya konfiyanse ndetse ku buryo hagati yabo na sinapole buryo nyuma yavugaga ati ukuntu aba bantu bamfashe sinzi niba ari amahoro birashoboka ko aribo bamuhamagaye ubwo hanyuma agenda kuko yagiye kare famiye ye iramubura kuri telefone ubwo yavuye mu rugo yitwaye mu modoka ye cyangwa hari umuntu wari umutwaye yari yitwaye famiye ye iramubura kuri telefone nyuma ngo umugore sinzi ukuntu yaje ku ahari bambura bati yitabe uko bigaragara yari muri toriture ngo asubizanye igihunga ngo mukore ibyo mushobora ahasina paul yitabye telefone y'uyu mugore noneho ahita amubwira imbere cyane ya agisida ahita amubwira ngo mukore ibyo mushobora hari umuntu wagombaga kumutegereza amubaza ati akutegereze cyangwa bamubwira ngo umukura icyo umushobora ndamuha igisubizo kitari gifite aho gihuriye n'ibyo yamubazaga nyuma abantu bahamagara famiye ye bababwira bati nimubanguke asina purakoze agisida bahageze basanga bararwana n'urugi kuko bamushyiranyemo igihunga mu modoka urumva bararwana n'urugi barufungura bajya kumukuramo hari polisi yonyine ahantu yahazitiye umukobwa we ane na nyina bahageze biruka bajya kureba basanga aha muri nyiramivumbi hatebeye cyane kandi nta kintu cyamukubise kigaragara kuko ngira ngo mukurikire agisida mwabugye ko nta nubwo bagonze ku ruhande rwa shoferi bagonze ku rundi ruhande bahita bahamagara bari bamaze guhamagara ambiranse prive kugira ngo bahahurire polisi iramwimana polisi yiyimana asina imwe mu muryango we bararebaga bakabona akiri muzima n'ubwo bari bamushegeshe baringinga bati mwamuduhaye uko muri kumutinda na ko mutamujyana kwa muganga kandi mubona ameze nabi ambirance barayimwema baramufata bamurunda mu kimodoka cya polisi ngo bapfuye kwinjira batayanafunga batangira kumushyira mu bifuka biriya bajya bajya muri muruga by'abantu bapfuye bapfuye umwana arataka ati ko mu mu umukiriya muri ntuze akiri muzima barakurikira imodoka ya polisi ihindura amayira barayibura baza kumubona nyuma kuri mu ya polisi basanga bagiye bamuteragura ibyuma mu mutwe donko bari icyatumaga bamwimana ni uko bari bamaze kwiranda konti ko atapfuye tutafe ko bashobora kumureba niba buryo no kubona certificat de des byaragoranye kuko abaganga baravugag bati umuntu utarigeze agera kwa muganga handu umuntu akora accident mbere yo kumucisha kwa muganga bakamucisha kuri ya police morweya plus donc sinzu wambwiye ati comme on n'est pas maître de la vie on ne peut pas être maître de la mort st babikoze babishaka soit wabi ku iyo mectre babikoze nabi kuko babikoranaga igihunga mukaba mutekereza ko aba bagabo babiri rushemana na mugisha cyawe baba bafitemo uruhare uretse ko abo ni ikibimutera gitera undi nta abo ngabo ni intumwa barakoreshejwe niko ntekereza aho hose na Sinakwemeza kuko nituri suri wamuhamagara ajya kugenda gusa aho ho harimo guhuza guhuza uko byari bimaze iminsi bimeze n'ibyabaye uwo munsi mugakeka ko hariya berekana ku ifoto umuntu abona imodoka bita kuriya sinapolu y'ubururu n'igikamyo cyari aho mugatekereza ko atari hariya kuko yiciwe yateragura ibyuma hasi na polo yapfuye mbere yayakubiswe mbere iyi imodoka yagonze umuntu wazi ko yapfuye nyuma basanga ntiyapfuye biranda konti y'uko koko akiri umutima ugitera batabirangije bamuhorahoza nyuma bamujyana muri iyo modoka ya polisi cyane icyuma bamuteye mu irugu bona ko cya byakozwe nyine n'umwicanyi porofesiyoneri ni cyo cyamuhorahoje rutabona se wabaye mu rwanda igihe gitoya wenda cyangwa se wenda gihagije kugira ngo habe hari ibindi bintu waba warabonye bimeze nk'ibi byawe kuri sinaporo yewe nabonye ibyinshi nibyo ntibyo mubwira pinabamwishe Ntekereza ko bamwishyura urupfu nagombaga gupfa kuko nanjye bari bampamagaye ahubwo ngeze aho nagombaga guhurira nabo nibwo umutima numvise w'inkubise ndakomeza bukeye wica apina bamuhamagaye ku muntu w'umuvandimwe niko navuga uretse ko atakira umuvandimwe kuko niwe n'ubundi bakoresheje bica asiyeri kabera nabwo niwe warangaga aho ageze kuko nawe yari avuye iwe Pinero bamwishe gutyo nawe baramuhamagaye bamwicarayo barangije bamushyira mu modoka barayigonga ibintu byo kumakira impfu ubundi babikoraga neza ariko byagezeho birabarenga tema bica abantu benshi ku munsi namwe mwabonye nyiri mirambo yo irindwi n'umwiru mwabonye nta munsi w’ubusa ibaze byonyine mu mu byumweru bitarenze bibiri asi na polo ibamwishe bishy doktore gasakure bishe majoro kayitare doko ni abo ayo ni amazina y'abantu bazwi wibaze rubanda wibaze jenese abatavugwa wibaze ukubangana hariko none ko ukomeza kuvuga ko bishwe na kagame none abicanyi baba bari ahandi atari iyo piste atari aho ngaho urimo kuvuga oke ntabitwereke nicyo dushyiriraho ubutegetsi ni ukugira ngo ngo twe gukomeza gupfa ntabwo byaba byamunaniye uretse ko nisuri yuko ari we ariko atanabaye we nukuvuga ko nabwo byaba byerekana ikabasite yo kugera igihugu no kugera ibibazo niho umuntu nka sinapoli wamushyize ku butegetsi wa uri mu ba bafinansheje yicwa ka pasi na perisi abantu nkaba abari mu buhungiro ntibagire ingano ubu ba ubafinansheje intambara bagahunga amata atabizi ari umwere bakaregera bakicwa shirwa mu buhungiro kagame ari umwere baka ibintu byose akaba ari umwere uko nyine ni umwere nta nta ntacyo ashoboye nabwo ni cete yo ku yuko yarekera abashoboye bagategeka igihugu none se uravuga yuko asina paul ari we washyize kagame ku ntebe asina paul yafashije fpr muri iki gihe turimo kuri iyi tariki ya uvuga ko fpr yamwishe nako uvuga ko ari kagame ni iki watunga uturiki ngo uve uti ase na polo azi zike aha icyo ni ikibazo cyiza ndakugere yanjye kagame n'umugabo witwa ganiro batandukanyirijwe n'ibinyagihumbi cyangwa na milenire ebyiri umugabo witwa nero mu mwaka wa ntekereza mirongo itandatu na kane nyuma ya yezu kirisito yafashe icyemezo cyo gutwika aroma yari aranturei wa roma ngo kugira ngo yubake undi mujya uhindurira izina witwe no abantu nk'abo babaho baba ari n'uburwayi kuri bo amateka agomba gutangirira kuri bo iyo ntananirize yanjye amateka agomba gutangirira kuri bo abo bagabo bombi ndabagereranya urebyenero ibyo byo guhindura no guhindura amazina no ku bijyari kibuye ni ubwishazi ibyo ni ibintu abantu ba ibimenyetso biboneramo gutabura imvura ya mbonyamutwa ku kibuga cy'indege cyari cyaritiriwe gregoryi kayibanda kubikuraho tujuru ibyo ni ibintu byo gusigara amateka atangirira ku kuri we nk'aho ni we gihanga cyahanze n’ingoma ni yinjira mu gisirikare yinjira mu nkotanyi kuko we yaje nyuma nyine kagame kagame amaze gupfa ikintu cya mbere yakoze ni ukwica aba ofisiye bose aba nuko ukubwira ko ni gahunda niyo ubwo uravuga nka bande yishyiriye atangira ku bitwa badamu basu arabica arabica ba nyambo, arabica ba bakayitare witwaga intare arabica ba byaruhanga arabica arabica ba mico bakarangwa arabicara barahageza bose wose wanyuma yishe neje ubundi n'ingoga nakosu nyuma kuko hari na bakayitari bagenda baza uretse kwabo n'ababa yikanze gusa hasigara we yari arangije abahutu bafashije fpr uzi ko fpr ntabwo yari gupfa kugera ku butegetsi idafatanyije n'amashyaka nka za psd nka za pl nka za mdr atangira atayagera no ku butegetsi y'i cabagatabazi ibyo byose byari byarukugira ngo hatazabaho abantu bumva bafite regitimite ku gihugu hazasigare nk'ibyo byo kutwikaroma kugira ngo wubake indi araza umujyi wa kigali arabusenye arabusenye mu cyari kiyovu cy'abakene cyo ho habuze n'abahubaka aho umurukira kugira ngo hubakwe ibindi hatazagira ikigaragara ngo iyi yari inzu yari imizirya hasigaye senide nayo yagizwe mu nyuma igihe atarayisenya nayo arangije nibwo atangirira abatutsi abatutsi bagaragara agakiriya gihe nibwo abafashe fpr bayifinanshije nka ba rujugiro iyo badahunga nabo baba barapfuye kaje guhakwa nibwo agitaha nawe sinzi uko yatashye reba ba rwiga uko bapfuye bitwa bakabera uko bishwe donko amateka agomba gutangirira kuri we ni wo mugambi n'uburwayi n'ubusazi mu mutwe we ikindi cya kabiri. mu gihe zuma agera kuri sitade na Mandela akiriho akavuga ati madiba arantumi agakomeza kumuha icyubahiro cye kagame kuva yakinjira muri fpr cya mbere yabanjijeho ni ukwibagiza rwigema kugira ngo hatagira undi muntu umutera icyugazi nubwo yapfuye kuri we aramukingirije ntatuma amateka ashingira kuri we aho rero sinakubeshye ikindi nakubwira asina yazize ibintu bye hari iyo ndwara Kagame yo ayimaranye igihe asina polisi ubwa mbere wamugira amajanja uretse ko ngo umuntu arenze iminsi ntarenze umunsi ariko noneho hakaza n'ikindi kibazo cy'uko asina polisi ibintu bye yari umugabo ntiyegeze yemera kuvanga nabo n'ubu umugore we n'abana be basigaye n'ubu wakumva ngo babishe kuko ntacyo bagitinya ntacyo bakiramira barica nta kibazo kandi nabo barimenyesa ariko se kuki bumva ko umuntu leta nzima ifite ibintu byinshi ko umuntu asina paul yazira ibintu bye yari umucuruzi yari umucuruzi jesito niho nyine niho ubusazi bw'abantu bati nta kintu kindi cya nobules kagama agira agira ishyari akagira n'ishyari ry'umuririmbyi agira ishyari akagira ishyari ry'umucuruzi agira ishyari akagira ishyari ry'ufite kiyosike doku nta hari abantu sinzi sinamwita impirabuhere bufete ni abantu baba barageze ku butegetsi batagombye ni ubundi iyo agomba kuba umusirikare akagira abamuha orudire no gufata umukilinire akaba ari we ufata ijambo ni nko muri purizo fede muri purizo niho usanga abadaje ari bo bafite ijambo rinini kuko ari bo bakilinire kurusha abandi cyangwa muri mafiya ntabwo u rwanda ruyoborwa nk'igihugu ruyoborwa nka mafiya ruyoborwa nka purizo none se nk'ubwo umuntu wa sinapole we yacuruzaga amafaranga yakoreshaga nayo hari imyenda yari afitiye leta ku buryo yaba yaranze kwishyura sinapole imyenda yo barayihimba bashatse bayihimba kiriya gihugu nta wumvise urubanza yari amaze kubatsinda kubatsindira miliyoni ngo magana inani nabwo ajurira iyi ye bari batwaye kandi bayitwara ngo byitiwe akarere ka nyarugenge ariko nta haba hari ubiri inyuma ntabwo ntabwo nyarugenge ari yiza ngo ngo ifate icyemezo nk'icyo ngicyo wi yari abatsindaga ariko ntibizagutangaza ejo wumvise batangiye kuvuga ko yari afite imyenda imyenda ni imyenda uwo bashaka kunyaga wese nuko nkuko babigenza ntabwo kuguhimbira imyenda biroroshye ariko sinapoli yari yarabangiye kwinjira mu bintu bye yari yaranze kuba umushumba mu bintu yishakiye abantu bose baza sinapoli turi abana ari umucuruzi umwe mu bacuruzi bari bakomeye mu rwanda ntabwo ibintu bye byegeze bisubira hasi yari afite n'ubu inganda ebyiri yari afite ibintu byinshi za agisiyo muri ze za koje yari za koje banke yari ni umwe mu ba mu ba operatoye ekonomike muri kiriya gihugu bazwi kandi amafaranga yari afite umuzi kuva kera ntabwo aribo bayamuhaye yewe ntabwo umuntu yamuvugiraho uko yigendeye ariko hari igihe umuntu yibaza ati ese sinapole nuwude na kera ubutegetsi bwabanje yari umuntu uhagaze neza ubucuruzi bwe mukavuga utese mu mateka yacu yaje kugenda bite kugira ngo yumve ubutegetsi bwariho bugomba kuvaho bituma agomba no gufasha cyane fpr kugira ngo ujye ku butegetsi yegoyana ntabwo nawe wagisubiza ntabwo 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 asi yari umututsi kiriya gihe umuntu wese yumvaga ari abatutsi batashye icyo kintu rero burya mu wakubeshya ngo twari twagera ku rwego rwo gukurikira ideoloji gusa twite ture bigenda biza aho ari uyu munsi aho tumariye kubona yuko ingoma y'abatutsi yica abatutsi ingoma y'abahuti ikica abahutu ubu noneho dushobora gushaka gushaka ukuri mbere yo kureba yo kureba amoko ariko asinapoli poli no kuri leta ya habyarimana n'ubwo yakoraga n'ubwo yacuruzaga yari afite ibibazo selite ntabwo byari byakagezaho kumwica jenoside itaraza baramusakaga buri munsi bakohereza abantu ndetse akenshi bamara kumusaka abategetsi barimo na perezida wa repubulika bakamubwira bati numvise ngo bagusatse ariko ntugire ikibazo nimaratange aho hari hakiri ikintu cyo kuba abadiporomate kugeza rero kuri iyi leta ntabwo wavuga ngo yajyanywe n’ubusa ntiyahunze amahoro n'umugore we yatokejwe na Ambasade icyo gihe amerewe nabi twese icyo gihe twarafunzwe nko muri jenoside ubwo twarafunzwe twese purito igihe cy'ibyitso kugera kuri mama ntabwo gufashe fpr yarayifashije kuko yari mu buhunzi amaze guhunga leta nta kundi agomba kubigenza hari rero umuntu ashobora kuvuga ati kuza kwa kagame nubwo ivyo abantu bamuvuga bibi bishobora kuba wenda ibyinshi ariko no kubaya, ya kubaho kwe bituma abantu bashobora kugira ideoloji ntiyivuze ndumva nabyo byajya wenda mu bintu byiza umuntu yashimira akagamesimbizi se, se lohazar ekifele shose Ni, petetre niuko destin yacu igenwe kuba ni ukugira ngo abantu twese tubone ikibazo ikibazo gihari ngiki kugeza uyu munsi ndeba ibibazo bikiri mu banyarwanda nyuma y'iyi egisipiriyanse yose tumaze kugira wareba abantu bagitinya batavuga kandi mwahora akakubwira ati shati byabayeho narabimenye ariko urabona nta kundi twabigenza abanyarwanda ni bo bwoko bwonyine budashobora kuvugano niba ari ugutinya gupfa sinzi niba dutinya gupfa kurenza abandi ariko hari ikintu cyo ku abanyarwanda ni bo bwoko bwonyine bajya kuri kujisitifiya kongera kagame manda bakavuga bati niwe muntu wenyine ushoboye uyu mugabo avuyeho ni bwo bwoko bwonyine bushobora kwemeza yuko muri miliyoni icumi ahashoboye umuntu umwe tonko ni icyo kibazo esikwe ibyo turi kuviva viva biratubera egisipiriyanse twubakiraho koko wareba wajya muri muri opozisiyo tuvuge yabahutu wareba ukuntu bavuga bati bariya abatutsi bariya abatutsi ntibabone ko basangiye urupfu ntibabone ko basangiye kanaka wagira mu batutsi sinzi umuhuti w'inshuti yanjye nawe wivuze muri iriya misa nabwiye na sinapoli bamwishe ntabwo yari azi ko tugira icyo dupfana tubarike n'umwene wabo bafite ibyo bakora umututsi wa mbere nabibwiye we yari azi ko yari yarimo uramanjye ati urabona ko babatinde babuze umuhuti ubica kugira ngo ukwicara w'uwene wacu igihe abanyarwanda batarumva ko icumu rigomba kunamuka mu banyarwanda hano mu batutsi cyangwa mu bahuto ntaho tuzagera igihe tutarumva ko ibibazo by'u rwanda bitureba twese kuko ubundi cyari igihe cyo kuvuga no cyari igihe cyo kubona ko ikibazo s'amoko ikibazo si gurupe y'abantu ikibazo ni ubutegetsi tugahagurukira rimwe tukavuga duti dukino mu kanya wavuze ko kagame agira ishyari rya buri wese ndetse uza no kuvugamo no ku bacuranzi wenda wavugaga kizito kizito we urabona nturagura ariko ukurikiza ibyo ubona ibyo wabonye ubona amaherezo ya kizito ari ayo urabizi kagame ni imprevisibu ntushobora kumenya kuko sohu ya kizito iri mu maboko y'umuntu umwe kagame ashobora kuzinduka akamurekura nkuko yazinduka akamuca umutwe nta kindi nakubwira kuko nta wundi nta butabera ngo tuvuge duti duhereye kuri ibi bimenyetso ubutabera buzamukundana cyangwa buzabu naho kumukondana baramukondanye cyangwa bizagenda nta butabera uvuga ngo iyo umuntu akatiwe iyi myaka akamara amwe iyi ngiyi ye neza baramurekura no bishobora kuba kuri kanaka ntibibe kuri ku wundi kuko nta mategeko akurikizwa soru ya kagame mu maboko y'umuntu umwe ari we kagame tugarutse kuri krasi na polo tuvugana kare wegeze kumbwira uti gupfa buri wese azapfa atari ko iki ni uko urupfu rwe rwapfubuza ni byo bishatse kuvuga iki icyo bishatse kuvuga nuko iteka ngewe ibintu nk'ibibibabi bikunda gutuma nibaza no kongera kureba pozisiyo zanjye ku bibazo pozisiyo zanjye ku mibanire y'abantu ku moko ku bijya. kuko ni urupfu rwa sinapoli rwagombye kwereka abatutsi ko bya bindi bibeshya ngo kagame ni umucunguzi kagame ni umuntu ni imana kagame uriya mugabo uhagaritse jenoside niba kagame ashobora kwica sinapole akakurikizaho majoro Kayitare cyangwa akica agasakure ni ukuvuga ngo bari bakwiriye kubona ko ntaho bahagaze baceceka bavuga bakeza ingoma bayigomera ntaho duhagaze igihugu gitegekwa n'umuntu ni nk'igihe cyafatwaga n’abanyoro ushaka gusesibyariho kugira ngo yubakire amateka kuri we swatsi n'ituwayi ariko sinzi muri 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 powemena mperutse kwandika yitwa nise inganje y'imyumusazi ni uko ntigeze nyisohora ariko ngira ibyo ntandika nka iwanjye gusa niho ntareba igihe mbona abagabo bose aho abagabo bose bambara inkanda baririmbura amaso bati “ umugabo n'umwe n'umugabo abasigaye twese rwose nta mugabo uturimo nta handi biraba abagabo wabonaga bafite ijabo basigara bavuga ko bo ntacyo bashoboye ko aho generari ibingira avuga ngo Rwigema nta wazi mu ntwari ntwari ni kagame ubundi nta nugira umuntu intwara akiri muzima uretse ko ubutwari bwa kagame bwa none ubumoso ariko iyo iyo aza no kubayo twategereza tukazabivuga atakiri ku isi kuko nta ntwari ahari hari abantu bamwe bamaze gukora egisepsiyo nka mandela ntabwo byavuzwa shaje ntibwo abantu bari ba nta n’ubu mutagatifu akiriho no ku bakirisitu ibyo barabizi nta nta gorome ishobora kukwicara ngo ivuga ko umuntu ari umutagatifu akiriho umuntu agirwa umutagatifu yarapfuye nabyo bikagira za etage kuko umuntu ukiriho ntubuze icyo azakora ejo none se rutabana uri mu gahinda nibyo mukababaro ariko mu byavuzwe mu kiriziya harabavuze ko aba bagabo babiri rushema na mugisha ngo ari aba ba jenoside sinzi niba ari byo cyangwa se wenda si bo ariko ko mu bari ingoma harimo aba resikabe ba jenoside ndetse bari no muri ibuka ibuka ni umuryango washyizweho waje kugira ingufu ariko se ubibuka wiracyafite ingufu mu rwego rwa rw'abacitse nyine ku icumu ntibuka yabaye ishami rimwe mu resitora zigeze leta nta nta none simuka idahaguruka ngo ujye mu muhanda ba bishe rwigara ikajya mu muhanda ngo bafunze wa mu nyamerika ninde ngo yapfubeje genocide ega geno le plus jamais ça niyo ituma jenoside igira sens niba hakomeza kwicwa abarescapé ba abas niba hakomeza kwicwa <coughs> kuri bo kutavuga jenoside uko yagombye kuvugwa nicyo kibahangayikishije ariko kwica aba resikapini y'uwo nta kibazo. urumva nta ibuka ni ishami rya leta ubu ngubu bahaguruka uzabona mu muhanda ari uko boherijwe na kagame na leta jouletire n'ubwo havuga iki n'ubwo hakora iki ntibazigira bahaguruka bati batoherejwe na leta gusa babashyira imbere iyo bivuzwe nayo ukabivugika neza ariko nta kigipfana na koze y'abaresikari nta kigipfana na koze yo guhagarika jenoside kuko twagombye kuba mu ntambara yo guhagarika jenoside irakomeza kagama arayikomeza niba yica uwo kayitare kayitare yari umu wahariye wahariwe utari abaresikariye bamaze kwicwa basigaye bonyine ntibagire ingano kagame aragenda azimya imiryango ibyashigajwe na jenoside arabikomeza ubwo rero naho ku byerekeye rushema na mugisha ntabwo ari abaresikariye rushema dayiri n'umubyara wa kagame mu yavuye cyari avuye noneho reka turebe umuti hakorwa iki abantu bakomeza kurebera se nk'abakiri bato ababyiruka ni ugutegereza icyo imana izakora reka icyo imana izakora nta n'ubwo izagusha umwuzure wundi idaciye mu bantu icyo imana iza izahera ko haboneka abagabo bake abagabo simvuga abagabo ku byo bambariyeho ndavuga abagabo mu mutwe abantu abantu bari brase bemera guhagarara mu cyuho bakavuga no nubwo baba bari bupfe sinzi impamvu dutinya gupfuvuye niyo mpamvu mvuga ntiya na yarapfuye ariko iki ni uko urupfu rwe rwapfu gusa ni uko yapfu gusa ni uko sin yagenda kayitara akagenda ejo gasakura akagenda n'abandi n'abandi aho ngaho ejo muzumva anavuze abatutsi gusa ngo nguno uko amoko yose bashize barapfa iriya mirambo yo muri rweru ni iy'abantu abantu sinzi niba ari komine niba ari perezida nawe mvise ngo habuze abantu ibihumbi cumi na bingahe ababara baragenekereza abantu barapfa buri munsi hari sikadarondo la moru hari abashinzwe kwica abantu no gusisibiranya ritasi niba abantu bakomeje kwicwa kuri icyo tugomba gukora daboro ni uko twemera tugahaguruka tukitandukanya n'ubwo bwicanyi twishimira kuba ngo dutegeke amashyaka twishimira ngo kuba turi mu mashyaka rimwe ngo riremera yuko jenoside yakozwe irya abandi bakemera yuko yakozwe irya twirirwa muri disikwisiyo z'ibyahise ibiba ntacyo bitubwiye njyewe ndabona amashyaka asigaye ari abiri n'imbwa n'abagabo sinzi niba hazaba iboneka amakarita y'imbuga n'amakarita y'abagabo ukeneye iyo ubugana akayifata ukeneye iyo ubugana kuba umugabo ntabwo ntabwo ari ibintu gusa uhaguruka ngo nabaye umugabo no kuba umugabo ni ukuvuga uti aho kuryamira ukuri nzaryamira ubugi bw'intorezo ukemera igihe cyo gupfa twese tuzagenda nitumara kubyemera gutyo tuzumva ko abanyarwanda twese turi mu kaga kamwe nitumara kubyumva gutyo tuzahaguruka dusabe kureka kwicwa dusabe ko icu umuryuno n'amurwo konkwere tumaze mu iki kizakorwa kubisaba tuzabisabaho muzabisaba he bizasabwa muri runini bizase mu bikorwa ibyo bintu byazakorwa hega n'umwana usaba arakubwira ati mama ndashaka iki ngiki ukakimwema agakurikiraho aza aho kurira hashobora umwanya akigaragura bizagira ama etaje ibyo ari byo byose icyo nkubwira ni tuba twiyemeje ko ubutegetsi bugomba gukorera rubanda ubutegetsi buriho buzakorera rubanda bibunanire tubone ko bibunaniye tubuhindure kandi niba tubyumva kimwe turi benshi tuzabuhindura ku neza kagame niwe ujya abaza ngo hari abavuga ko ngo bazamukura ngo bazamukuraho muri iyo nzira ngo mu matora se muri demokarasi se ni nko kuvuga ati demokarasi ko ntayihari mazamuraho ko muri demokarasi ku ntambara se ko ariyo nakoresheje mbyewe mpinjura ibyariho nawe ntabwo yavukanye n’izo mbundo ntabwo na demokarasi niba yaramunaniye natwe tugomba kubuhindura niba bunaniwe gukorera rubanda niba naniwe kuna muri cumu ifu kwava ku butegetsi kandi nk'uko n'ubutegetsi bwa habyarimana twabukuyeho aha ikiguzi cy'amaraso n'ubundi amaraso arakomeza kumeneka n'ubundi hazameneka nandi kugira ngo ubuhinduke ariko ifu ko abantu babyumva ifu ko abantu bareka kwikunda no ku ariko uzi ko abenshi ugerageza kumubwira uti ibi bintu urabona bigana ati hehehote hari inkongi ndacyagira u rwanda ushize nege muri kamenitsi uza umuntu ukujyana ni ukuvuga bemeye ko badafite uburenganzira ku gihugu cyabo isigaye ari faweli kujya kukwereka aho uvuga ibyo abantu bakabyemera tukicara ngo turi abagabo ngo abasigaye ni ibigarasha aho ni tuza wenda ni ibintu tuzagera bivugwa ko abantu bumva ko ni iyo etape ya mbere ntabwo twakwirwa tubuhirirariza etape etapa ya mbere ni ukuvuga ngo twanze gukomeza kwicwa nk'intama duteze umutwe nk'intama guhera uyu munsi ahasigaye uburyo bwo kubyanga bizagira ama etapa nabyo ariko etape ya mbere ni iyo ubwo ni uvuga ko wowe rutabana nk'ubu kuri uyu munota urimo guhamagarira abantu gukora iki kuvuga no kuva kuri puri jamesa kuri neva geni bakunda kuvuga bahengetse imitwe bakayivaho ku magambo bakabanza bagatekereza ikivuze barangiza ndabahamagarira ku ijambo ry'ikinyarwanda ritari iry'amahanga rivuga ngo iyi igihugu amaraso imbwa zikayarira ubusa niba tugomba gupfa kugira ngo dukize u rwanda ngewe nka rutabana gupfa ndipure n'ubundi nzi ko ntacyo ba kagame adakora kugira ngo hice umuntu wese ushaka kuvugisha ukuri nimba jya azanyica mu umugisha ariko niduhaguruka twese tukumva ko turetse kwima igihugu turetse ko ari kuzi kuvuga ngo ibintu biratunda utu do tatiti pe soni ba nyicase iyo mvuye ese ko nubundi nzapfa kandi nkaba nakwicwa na agisida cyangwa na nagwangapfu ese ko nawe werurutse kubivuga perezida kagame yavuga ko bye abayobozi kuri we yavugaga ko nta ntamumaro cyane niyo mpamvu sinawe ubivugaga barabyivugira barabyivugira yo ubona nk'umugabo uyibwiraga wahoze ufatank'umuntu usaje wubwanwa mu mvi no mu musatsi yikoze uyu mugabo tutamwongereye manda murabona twabaho dute ngo systeme imaze imyaka irenga makumyabiri ntiyashoboye guforuma abakadre bavamo perezida wa republika abantu bose atabaye atabayewese murabona yabande abantu bose inter ikabiyo tukemera duti konstititio ihindurwe tumudode rimukwiriye atabayewe yabande wundi ko abasigaye turi ibicucu sigaye turi uramukoro turi wa wauane tacyo bamaze kk nkubina gusa okufaa none se bigeze kujya bavuga ko umuti w'ikibazo cy'u rwanda kwaba ari ibiganiro dialogue Ura, entre qui et qui, Ent, ça le urabyemera hagati yabanyarwanda bande abaye abanyarwanda na, na opposition abahutu n'abatutsi entrekieki qui qui. aho ifoko badefinisa tukamenya abafitanye ikibazo dabor koko kuganira impfu kureba abafitanye ikibazo n'ibandi kuko ikibazo ntabwo kikiri hagati y'abahutu n'abatutsi ikibazo kiri hagati y'ubutegetsi na rubanda niba ari ibiganiro hagati y'ubutegetsi na rubanda nta n'ibiganiro byagombye kubaho ntiwubahe constetition twarabashimye ibyo bagezeho kandi ntibunamuricumwe ibindi biganiro dukeneye kugirana n'ibi ibindi niba ibaye hagati ya oposisiyo na leta kagame yarabivuze yabaye feri ntabwo wajya kuganira n'ibigarasha n'amakarita atagira icyo amara ni imburamumaro ariko ushize ubwo nyine nabwo umugabo ukaregera Imana muri afurika y'epfo nabwo benshi iki gihe baravuze ngo urupfu rwa Karegeya ntiruzapfu gusa kuva icyo gihe se kugeza ubu imvugo ku kiri yongiye wowe iyo yawe izajya mu bikorwa ryayo Erega imvugo yanjye ntabwo izajya mu bikorwa imvugo yacu yacu twese tutabona ntabwo ishobora guhindura ibintu ruta afite niba afite nivo y'imyumvire ku kibazo n'umuti u rwanda resitavuware aba ari pure yo n'ibandi ngo duhaguruke tuvuge no umuntu arakubwira ati niko uzarebe ukuntu twabonana mu ibanga kuko ndacyatinya yuko uratinya bwacyo ugapfa dukwiriye guhaguruka tukerura tukavuga ko twanze ibya karigaya epfu tugira tugira ikibazo cyane cyo ku cyo gushaka sorisiyo abantu benshi barakubaza bati muraducyura ryarise Karegeya yarapfuye hashize umwaka umwe apfuye nta ntabwo mu mwaka umwe waba ahubwo abo babibaza ababibazura babaza uti we wabikozeho iyi kigo urubuga rwa karigira narwo ntiruzapfa ubusa nubu tuvuye bostoni gushyiraho fondasiyo ye igomba kugumana umurage we mu gushaka ko ibintu bihinduka mu gushaka kubona muri cumu yabaye igitambo cy'ibitekerezo ariko ibitekerezo birakomeza niba hakiboneka abantu bahaguruka tukajya bositoni tukashyiraho iyo fondasiyo tukongera kuvuga turacyari bake ariko igihe abantu bose bahagurutse aho ngaho ntekereza ko ubutegetsi buzahindura ingendo rutabana rero urupfu rwa rwiga rss na rurwara ku mbabaje nk'uko n'abandi banyarwanda bakubaza ariko be by'umwihariko uko hari na muramu wawe bituma ufata ikaramu umutima wawe n'ubwonko bwawe bigutegeka gushyira amagambo menshi ku rupapuro nagira ngo ube wajyayo mbisomye ntabwo namenya uko wagiye ubyandika ariko udusomere uyu muvugo wise inganji yimye umusazi ese ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko ubu umusazi w'umutegetsi ni ukuvuga ko niwe w'imyengoma y'ubu niwe w'imyengoma y'ubu ufite isi ubwa mbere isi ubwa mbere u rwanda ku ngoma hajya umusazi yabaye kungoma amaze impaka y'iwe ayimaraho n'igihe abantu babona ko ari umusazi bayoberwa uko bazamukuraho yica akica akica n'umugore we akica n'umwana we uretse ko we aho yarutiraga kagame nuko yabyambere isaga yamara kwica umwana we akamukorera igisigo cyitwa singikundukundi yicaga neza ko nta kwica neza ariko duyu mubaye abiterwaga nuko ari umusazi yagiraga n'igihe cyo kwicuza si numva kagame yicuje atari ko kuki mutanavuga yuko ari naba ari mwe mwabishe mukabiha we ni ni fiyate kwica no kwiyongeza wadusomera rero uyu muvugo uyu muvugo ntabwo ari ni umugana ugana ko nta sinzi umugabo wigeze kumbwira ngo uyu mugabo yabuze uko agira ashyira amaboko mu ipantaro ngewe akenshi nyafatisha ikaramu kuko nshobora cyo nshoboye kugeza nti nayanditse ntiganjemo umusazi ngo na mbere yari umusazi gusa bigangurira ijabiro ntumbaze abire aho baroye habibagije kuvuna ingoma ubajije baba biru baba basizi bagasubiza mu magambo abiri ngo baboshywe n'indahiro ngo babumbate inganje kandi hirima bayirora bamwe babanje kwemeza ko himye yuhimaza impaka ngo yari yahishwe n'abacwezi ntihindaminyuza nsanga uwimywa ubu si umusizi ntanavugaca amarenga ndabahinyuza ntiyuhe ntiyazi ari ikirage abaraguru urugimbo babura insinzi bemeza ko yanzwe n'ingoma bashinja umugaba kuba umwega nabo nsanga bararira ari umwungura mwe ntikinaniwe anyuze ingoma bahindiro ntigoma ntiyamwanga yarateretswe na se njye nari rimba mu bindi bijya gucika bica amarenga rubanda n'ibisonga abagabo bambara inkanda baririmbura amaso bose bita abagore ngo umugabo n'umwe ni umugaba iki nimba kiracibwa babyina banyonga nk'abo kwijwi nti ntuguharare urwimo rurambye bazibuka isoko nsanga nibeshyaga mbaza amateka uko byagenze rwaka yarwariye ibinyoro ku ngoma mbwirwa ko ingoma imwanze byamenywe n'abiru bamusaba kunywa ngo abise umwami uvuna ingoma iteka karicyo nkaba ntimushakire abiru banyirike ibiri nabyo byambaye inkanda bibandirwa inyarurembo bibyina sakanyorosa bise ngo umwami usaze menya kwiza ari inkonoke z'inkota y'umugaba ngo abiri nyabo barashize bambu ubudahangarwa abasizi bamburwa intebe ntimushakire ingangururamajwi menya ko zari ikigerageza zanze kwambara inkanda ngo yazibuza kumasha baragizwe impehe n'inkota y'umugaba menya ko intwari ziruta izindi abasana nyiri ingango ari imbohe n'impunzi nsanganyatsi gahegeye nyine nimba amarasi imbwa ngo nyahe ingoma shyira ingoma ku nama mvuza ndende mbona nk'abazutsa abagabo bakura inkanda bagana intagara bafata imitana ngo bavune ingoma nkangutse menya ko ari inzozi

icyamazi igakomeza cyangwa icyamankazi kabijyani nibyo ryari ku ijambo ryiza hano na ya yamana wavugaga kera igicuku ngo ntikitaha mu rwanda nagira ngo rero turangize wenda ugira ijambo wageza ku muryango wa rwego kuko niwe waduhuje uyu munsi muri iki kiganiro cya none icyo nta kiza ko ni ejo hari na muri canada nabo abavandimwe bafite undi munsi wo ku wo kwibuka ku rupfu rwe no kuvuga urupfu rwe cyangwa ku kuvuga ubuzima bwe sitoto umuryango wacu umuryango wa rwigara ni uku ukomeza ni uku ukomeza rwigaraya yapfuye yumva arwanira duruwaze zo kuguma mubye uyu munsi nibyo azize n'ubundi famiye ye ikomeje kuba perisekirite ariko ni ukubabwira ngo nubwo kagame yabica ejo n'ejo bundi amahereza amateka ntabwo azagira amazinda icyo ni cyo nshaka kubwira famiye ariko cyane noneho nabanyarwanda ni ukubabwira ngo nyaboneka twange gupfa ibyo nabyo ntabwo ari ibintu twagombye gusaba ni insitende surivi ubundi ntabwo ari ibintu twagombye kwanga gupfa twagombye kwanga kwicwa twagombye guhaguruka tukavuga bati no ni imwuna muri icumu bakabikora ku neza cyangwa ku ntara ariko ababyanze bari mu buroko turabona ngabire turabona mushahidi turabona ntaganda uvuyemo kuko bahaguruka bonyine ubu noneho ni igihe cyo guhaguruka twese tukava mu matiku no mu moko no mu mu mafuti yose ngo n'amashyaka n'ibiki tugahaguruka tugahaguruka nk'abanyarwanda iki cyonyine kiduhuje tutarahuzwa n'amashyaka tutarahuzwa kuba abanyarwanda bamwe bita bene gihanga ntibiduhuje ngo tuvuge duti kuki duhire ubwoko buvumye kuki ari twe twenyine ejo bundi muri kongo barahagurutse barahari babwira akabwira bati nushobora kwiyunguza amagufa ejo bundi i Burundi barahagurutse bari kuri uyu munyamakuru wabona umunyarwanda mu muhanda kuki wacu ku ari twe duhinge k'ubwoko buvunye bukoma amashyi uriya mugabo se atatwishe murabona yakora iki ikikingi wabagane ko turi ubwoko butagonde jose ko utatwishe wakora ikikingi uri wowe ubundi abantu bivugira ngo nibyo dukwiye gupfa nta handi ndabo kuri iyi si dukwiriye guhindura ingendo ni igihe cyo guhindura ingendo cyangwa tugashira murakoze murakoze nawe